jiyahera cyane haka cyane kurusha izuba niyo nkomoko niho tugamije mu ngamba zigomba ubuhanga mpanga amaso aho rirasira rumuri rwitabaza rutatse amabara yose ruhanga rwererana ngwino turamire ngwino ngwino mana nkunda ngwino ngwino mana nziza ngwino ngwino gitare cy'amahanga ngwino mwamuganje ijabiro uwikamba rirabagirana nje nkugana ngwino nsanganire umpe kukwegera nkutaramire untuzi wawe iwanjye ni mwicumbi rumuri rwitabaza rutatse amabara yose ruhanga rwererana ngwino turamire ngwino ngwino mana nkunda ngwino ngwino mana nziza ngwino ngwino gitare cy'amahanga ngwino sekagasani mu Rwanda rusekere runezerwe rutsindira amakuba rurinde icyago cyose garika ibiganza byawe twese utugabire maze twishyuke mu Rwanda umuwa rumuri rwitabaza rutatse amabara yose ruhanga rwererana ngwino turamire ngwino ngwino mana nkunda ngwino ngwino mana nziza ngwino ngwino gitare cy'amahanga ngwino mu mihamirizo n'ibisingizo nzamuye ijwi rihanitse neza amaboko yombi nsobanura akandi ku mutima rumuri rwitabaza rutatse amabara yose ruhanga rwererana ngwino turamire ngwino ngwino mana nkunda ngwino ngwino mana nziza ngwino ngwino gitare cy'amahanga ngwino ikunde ikunde ukunde ukuri ikunde kandi ukore ikunde urakunditse ikunde uzakomera ikunde kuko ukaze ikunde wikundwa akaze ikunde wikomeze ikunde wishime ishimira ubuto bwawe iyo butakaye ntibutorwa iyo busesetse ntibuyorwa iyo butagagujwe buratobama iyo butobamye ntibutokorwa iyo busaranganye uraseba
iyo ubuzinutswe urazima, iyo ubufubitswe urifuzwa, iyo ubwimanye ugira ubwenge, iyo ubukunze uba indashyikirwa, iyo ubwambitse burakwambutsa. Wisiga isayo iyo sura w'ibisaso y'abangana na so, wisamara udasama utunguwe, wisaranganya ubusugi bwawe. mare batemba uhamari wori naramuhonya hagorora ikimero akebutsa ndehe nsendo y'icyo kibibi icyaha mu bibimbuye mu buhanga ikikamurangiza mu gituza ikikamutembera mu mukono numva inkongi ndemye mikome ikibatsi cy'imama mu gihumbi n'igicumbi igicu nituze n'igicaniro cy'urukundo yarugukwizaho rukakotsa ntunakagukenga urwikure ukarwitegeza rugatwika ukuririmba ugashyura uruhimbi ukuririmba ugashyura uruhimbi ijoro rikimuka ukimurata uwanyira nuhura n'ibihinda akamumwanya wo kumuhimba namuhera bugihumura umunsi ukira nkimuhugiyeho naramubonye avuna umurimbo andabuzwa atangira akaririmbo nsanze arihogoza ndatuza nkomeza kumva uwo muhogo atunze uko nakarangamiye ibyo byiza nsuma wese mugwa mu byano nsanze ari juru ry'umwezi nanjye mpimbira uwo mwato niko kumwitumwa nkakurutwa nsubiye mwitamarebe yera nsubiye mwitamarebe yera kanatemba w'amaribori n'umuta uko urutanisha n'ubutijima bw'urukundo n'urukenyerero rw'inkindi nk'ubundi nkesha ze z'umukwira n'uruhimiro rw'abahanga nibutiyeho agashungu ngutazi inkaranzirera amakombe n'umukandire utamwica. Kera habaye umugabo akitwa Sebwugugu. Bukeye amapfa aratera, Sebwugugu asuhuka n'umugore we baragenda bageze mu ishyamba bahasanga uruyuzi rweza ibihaza byinshi. Baracumbika batungwa n'ibyo bihaza. Hashize iminsi umugabo abwira umugore we ati ngiye gutemura uruyuzi rwoye kurengerwa n'ibyatsi. Umugore aramusubiza ati aha wa mugabo we kutazi wateye uru ruyuzi none warwangiza iyo urwihoreye rugutwaye iki? Umugabo ati vuga uvuye aho. Nuko Sebwugugu yenda umuhoro we arawutyaza atangira gutema. Igicamunsi kigeze arataha. Hashize iminsi 3 uruyuzi rutangira kuma. Yari yatemye ahereye aho rwari rushingiye imizi. Umugore arukubise amaso arumirwa arajunjama maze abwira umugabo we ati nuko wakoze. Bakomeza kurya ibihaza bari barahunitse kugeza igihe bishiriye. Bya bihaza bimaze gushira, Sebwugugu abwira umugore we ati mbese nyiramama ko biducikiyeho ntiwagerageza kujya gusora umudususa? Umugore ati sinakubwiye ukansuzugura none se kandi urambwira iki? Nuko barara bipfunditse imyeko mu nda. Bukeye umugore yenda inkoni ye. Umugabo we ati ko ndeba ufashe inkono ugiye he? Umugore ati ngiye gushaka udukwi two gucana. Nuko umugore aragenda. Bigeze nimugoroba umugore ashaka uko abigenza biramuherera.
akebutse iruhande rwe ahabona ubuvumo abwinjiramo, havamo igishyimbo kimwe kimwe, undi munsi hakavamo ishaka rimwe rimwe, undi munsi ishaza, bityo imbuto zose zuzura mu buvumo. Umugore abibonye ati ninjye ugira Imana, arateka ararya. Ku munsi wa gatatu Sebwugugu ati nta byanjye, umugore wanjye yarigendeye, nzamukura he ko ntazi inzira yaciyemo? Sebwugugu arahaguruka ati mare n'umwaka nzerera ariko nzabona impanga y'umugore wanjye yaguye. Sebwugugu aragenda, bugiye kwira agira amahirwe agera aho umugore we yarari. Nyiramama amukubise amaso aratangara ati wa mugabo we, aha hantu wahayobewe nande? Undi ati Imana igira ukwayo ningejeje aha. Nuko umugore aramugaburira arishima kuko yari amaze igihe adakora ku munwa. Sebwugugu abaza umugore ati ko nduzi inzara yateye hose, wowe uhahira he? Umugore ajya kumwereka akobo kavamo ibimutunga. Sebwugugu aratutira yubaka ibigega, uko bwacyaga bajyaga gutora imyaka, bahunika ibigega byinshi bakira batyo. Sebwugugu aratinda aza kurengwa, bucya yabwira umugore we ati kariya kobo ni gato, ngiye kukagura nkagire kanini, kajye kazana byinshi, kareke kuzana kamwe kamwe birarambiranye. Umugore atamba wa mugabo ibyo bigutwaye iki koko, kuruzi duhunitse? Sebwugugu ati vuga uvuye aho nta jambo ry'umugore. Nuko afata umuhunda w'icuma arawucanira uratukura, maze awushinga muri ka kobo. Imyaka yose irakeka irashira. Ngo buke bajya kureba ntihagira ikiza na gito. Umugore ati warikoze. Barya ibyo bahunitse birashira, inzara iranga ica ibintu. Umugabo amaze iminsi adakoze intoki ku munwa abwira umugore we ati nyaboneka gerageza, jya gukukumba mu kigega ndarembye. Umugore ntiyagira icyo amusubiza, yari yarumiwe. Arareba kiramuherera, ashaka aho yerekeza amaso arahabura. Bukeye umugore afata agakoni n'ikibindi arikorera. Ageze ku irembo Sebwugugu aramubaza ati ugiye he? Umugore ati niba mbuze ibyo kurya se n'amazi ndayazira. Umugore yaramushukaga kuko yari agiye, agenda yihuta akeka ko umugabo ari bumukurikire. Bugiye kwira araranganya amaso, maze abona inzu mu mpinga y'umusozi, araboneza ajya kuhacumbika. Ahageze asanga urugo rwubatse koko, ariko rwuzuye impanga z'abantu. Umugore arumirwa agira ubwoba, ariko aratwaza yinjira mu nzu, asanga impanga z'abantu n'ibintu byinshi ndetse n'iminoga y'amavuta, kuko urwo rugo rwari urw'umwami wari warahunze inyamaswa y'inkazi yari yarateye muri icyo gihugu, ahungana n'abantu be bose. Inyamaswa yiberaga muri urwo rugo rw'umwami, ariko iryo joro ryose ntiyari ihari, yari yagiye guhiga abantu, yatungwaga n'abantu gusa. Umugore ashyira inkono ku ziko, arateka ararya, arangije yenda inkoni ye, arurira ajya ku rusenge araryama. Nuko inyamaswa iza gutaha yikoreye umupfu, igeze mu muryango yumva umwuka w'umuntu muzima iti hano hantu haranuka urunturuntu. Ese yemwe uru runturuntu rwaturutse he? Iti abari mu nzu nta wantura. Umugore aricecekera. Inyamaswa iti orororororo, ese ndaturwa nande? Nuko icinya hasi intumbi yari yikoreye, irayahuka, ihirika impanga yaho iryama, iraryama irasinzira. Inkoko ya mbere ibitse, igikoko kirabyuka kijya guhiga. Kimaze kugenda, umugore nawe abyuka mu bunyoni, ashyushya ibyo yari yaraje ararya. Akazuba karashe yendikira agahirika impanga, arakirambura aricara yota akazuba. Nimugoroba umugore asubira mu rusenge ariryamira arasinzira. Ntiyari agifite ubwoba. Igisimba gitashye kiti hano haranuka urunturuntu. Kiti yemwe nta wantura, nimunture yemwe. Nuko kiratanyaguza kirarya, gihirika impanga kirasinzira. Inkoko ikubise ibaba kirabaduka kijya guhiga. Bukeye umugore arabyuka, igihe yota akazuba ntacyo yikenga, abona umugabo waragushije. Umugore amukubise amaso arumirwa ati Sebwugugu kanyabutindi, ahangaha waharangiwe n'iki koko? Dore noneho nduru uko ubigenza, irebereza impanga zose uko zingana. Impanga yawe nayo ntizira kugwa ahangaha. Umugore bimwanga mu nda, amwinjiza mu nzu, aramugaburira, amaze guhaga. Sebwugugu abaririza nyir'urugo ati uru rugo ruzaba urw'uburyoko burya abantu. Umugore aramusubiza ati uru rugo ni urw'inyamaswa y'inkazi, uri buze kuyumva muri iri joro. Bumaze kwira bajya ku rusenge. Igisimba kiraza kivugira amagambo yacyo gisanzwe ngo kirumva urunturuntu, gicinya umupfu hasi kirarya. Hashize icyumweru Sebwugugu abwira umugore we ati igisimba nigihinguka kikavuga ko bagitura, ndamanuka ngiture maze ngitere icumu. Umugore aragisubiza ati Sebuhanyabutindi wa mugabo we, mbwira ntiwumve, ugiye gupfa. Iyo uretse tukibera hano bigutwaye iki? Uzi ko wanduhije unkura amata ku munwa, none ugiye gutuma ndibwa n'inyamaswa? Sebwugugu ati abagore muhorana ubwoba, ubu tumaze kwica iki gikoko, aho ntitwaba tugize amahirwe tukiturira muri uru rugo. Nuko umugabo afata icumu n'umuhoro arabityaza, umugore nawe afata intoreza arayityaza. Nimugoroba bigira ku rusenge nk'uko bisanzwe. Igisimba kiraza kiti yemwe bene urugo nta wantura. Sebwugugu ati hinga nze nguture mugabo wama. Igisimba gicinya umupfu hasi, Sebwugugu amanuka ku rusenge, igisimba kirasama kiramumira kiti urunturuntu rwabaga ahangaha nararuvuze, uyu ndiye ni umugabo, hasigaye umugore we. Nuko kirurira kigiye gushaka umugore ku rusenge,
umugore agikubita intorezo ku gakanu kirahanuka kikubita hasi kiti ororororo, nariye inyama nyinshi none iyo ndayizize. Nuko umugore aramanuka vuba vuba aragicocagura, arangije ajya kuryama. Mu gitondo umugore areba ingoma, ajya ku gasozi karekare arayivuza ati uwahambye wese natahe umubisha namwishe. Abari mu buvumo bose bati twumvise ikivuga nk'ingoma, nimuze tujye hanze twumve. Nuko barahurura ndetse n'umwami nyir'urugo abazamo. Bageze mu rugo bahasanga umugore wa Sebwugugu n'intumbi y'igisimba iryamyeho. Umugore abatekereza uko byagenze, nuko umwami aramugororera ndetse aramutunga, aratura aratunganirwa. Sijye wahera, hahera Sebwugugu, Sebuhanya butindi n'igisimba.